Semene amen. Yemwe mugaragarizega abantu babatumye ibyishimo. Twaharura mwahekeje. Mubigaragaze. Mure kubihambira birashobora kuba bihari bihambiriye mu bihambura bisanda. Semene halelu. Tugiye guharura twiyegereza uno mujyango ndetse n'abashitsi bacu baturutse hijya no hino baje bitabje ubutumire reka dusabe muri abo ngabo ba pasteur kugira ngo bitabje ubutumire niturangiza abasigaye tuje guharura hano tuzatuva ngo Yesu twaharura rimwe kabiri gatatu Yesu ni umwami wa twese amen mwabifashe Yesu ni umwami wa twese amen rimwe kabiri gatatu Yesu rimwe kabiri gatatu Yesu ni umwami wa twese amen rimwe kabiri gatatu Amen. Hallelujah. Deka tubaheze ijambo kugira ngo batubwire sagayimatsiko y'uno munsi nibarangiza turakomeza n'izindi gahunda. Murakoze cyane. Kubera ko ntinya gukagarara cyane umwanya nabo abantu benshi bagaze hariya. Kindi kubera ntego y'umwaka nabonye benshi bagiye biha ndetse navuga ubutumwa bagiye bayikoraho yo gukoresha igihe kigufi ariko ibintu byinshi ndagira ngo wenda banze ntange kano kantu byibuze tuze gukomezaho n'ibindi ntabwo tuzakubarambira ndetse mwe mushaka intego nyamukuru ni ugutaramana basenga kuko mwayibonye byanditse hariya hakwiye ngo byinshi kubwiza mpamvu rero reka mvuge ijambo nimara mutwemere nanone tuvuge kuri kumutima kubera ko tuzakomeza inzira gahunda mfite umuryango munini ushamikiyeho hafi imiryango irenga hafi nk'itanu nayihinye hari umuryango wanje bwite mubonane imbere hariho abavukanye banje cyangwa se bavandimwe hariho umuryango mugari mvukamwo hariho umuryango w'itorero shumze hari umuryango w'abanyamurenge rusange komunote yacu hari n'izindi nshuti tubana mu muryango twagize tukawita amazina kubwizo mpamvu ntabwo twahaguruka twese mpaka rusa abantu ngo bazane hano ariko ndaga kubasaba muri gestion du temps kugira ngo ikiza kumufasha kwisanga muri abantu bose kandi buryo bwiza kandi namwe muze kubyakira mu kanya gatoya turashiraho amafoto uzavuga ngo uyu muryango witwa papa mwaba muza badufotore nuko twese tuyirarane yemese ibyo byiza nimuvuge ngo amen ariko wagataha reka tube duhagaze ngaho gusa gutungana bukeya ariko bizabingora ko ngira imiryango mwe mutazi iba mu muti ingana n'aba bantu uku mubivuze ngo umuryango wanje muhere ku maraso abo bantu nabo ni imiryango yanje iba mu maraso kubwa impamvu zanyu biza bituma sinza migaragaza hari abantu tuba uko mfashe SP uyu cyangwa uyu nabo niko zambafata rero abo bose muraza kunemerera kandi bose bari no kubariyumva turafata amafoto ya yandi yose yasigaye muri Afrika yose twisangemo none rero muri makeya intego nyamukuru uyu munsi tutarayivuga mbaje kubashimira uburyo mwatwitabye ukaduha agaciro batatuzi tudakomeye turabantu boroheje Imana yezu mugisha mwikomere amashimeshi
niyo konsere ya mbere ntumiye n'umuryango wanje ya mbere ahande hose nagiye mba nagiye nitaba nagiye ngenda ari umutumirwa ngenda n'umushitsi umuryango wa gisubizo kantumira umuryango wa voice kantumira umasengesho kantumira n'umuryango w'abacuruzi abantu bagira abacuruzi ba businessman tugenda tugahura gusa tukaganira ibijanye no gushaka ubuzima twarangiza kubipanga tukanasenga kandi bigacamo cyose igitaramo yemwe ro nuga ngo uyu munsi rero bwo bwa mbere ku giti cyanje n'umuryango wanje dukoresheje constant cyangwa concert ingaragiye kuba mwatwitabye imana uhereza umugisha intego ya mukuru ni ukuramya guhimbaza gusa ukuramya guhimbaza kuramya ni ukuvuga imirimo imana yakoze ubwayo twe tutagize mu ruhare twisanzemo muri personalite y'Imana twisanga mu bintu hanyuma Imana ikadusanga tubivuge tubihimbaze tubiramye tubivuge tubiramye hanyuma guhimbaza nibiturangije ni ukuvuga natwe ibyo Imana yadukoreye mu buzima busanzwe ubufatika n'ayo magambo yose yo mituvuga hano tare n'irya gatatu rihari kandi ibyo byose bigaragarishwa ibintu bibiri bizogaragarishwa n'amagambo bizogaragarishwa n'ituro bizogaragarishwa no kuzina cyangwa se tugashikira gusa tukanyara tugeze mu byumve rero byo tutageraho mwari kumutekereza benda twibagirwa namwe mugira mu mitima yanyu Imana yakoze nuko naho twabikubiye muri make reka madamu mwa iminota itandatu tazavuga menshi kandi azi kuyahina we sikanje wese umuvuga butumwa twega bavuga butumwa twararambuye nuko hanyuma narangiza ababo baganiriye mu gitondo baraza nabo kweza gusaba baravuga ijambo rimwe mu minota ibiri ibiri bano bose bari hano kibarenza iminota icumi yemene myinshi tirenge murebe irasaha murakoze cyane Yesa shemwe. Ndabagaze hano imbere yanyu dushime Imana. Imbere ya byose ndabanza nshimira abantu. Nanezerewe cyane. Ndabona itorero ry'Imana ryuzuye. Nagize ibyishimo byinshi cyane. Ndabashimiye abantu bose. Ntazi kuvuga mu mazina wenda na abonzi n'abo ntazi. Nabonze ariko ntaza amazina yabo mwese ndabashimiye kandi bivuye ku mutima Imana yo mwijuru ibaho umugisha ndashimira Revera Eric para banye cyane iri aha kujya ni umukozi w'Imana twemera Imana iguhe umugisha ndashimira madamu we yasengeye hano mu gitondo n'abandi bagenzi be tugerana mu rugo turagarukana zanejeje cyane byankoze ku mutima Imana ibaho umugisha ndashimira papa Nyagiciro nguriye hariya abatamuzi nahaguruke bamurebe uri hano umukozi w'Imana ndamubabwiye abatari bamuzi twabanye iriya hakujya twakoranye umurimo w'Imana bagiye amajoro na bishop hano bagenda amanywa ndamugushimiye cyane papa Nyagiciro kuba waje nawe kugira ngo tubane muri uno munsi wa none Imana yaduteguriye Imana ibe umugisha ndashimira aba bishop bari hano imbere yacu kuba mwaje ngo twifatikanye namwe turabubaha duciye bugufi ku bwanyu muri abashumba bacu turabemera Imana ibahe umugisha ndashimira itorero rya Hope abanyetorero ba Hope abantu bari hano mu bambera amashi abanyetorero bacu ni abakristu beza ndababashimiye n'intwari baza bakora ibintu bikomeye cyane ntabwo bigeze badutererana habe na buke twarabanye mu bintu byose bishoboka n'abantu beza cyane
ndabashimiye hano imbere y'Imana n'imbere yanyu abagabo abagore abana abakobwa abasore ndabashimiye cyane muri abantu beza muri intwari muri abantu beza b'intwari bashimishije bashimiye muri uruhame rw'abantu mwabanye natwe mu bintu byose geza dutangiye rino kanisa kugeza uyu munsi Imana yo mu ijuru ibaho umugisha ashimira abayobozi bakorana na Bishop abantu beza na baramwubaha n'abakozi b'Imana dukunda kandi twemera ndabashimiye cyane imbere y'abantu n'imbere y'Imana Imana yo mu ijuru ibaho umugisha ndashimira abamama turirimbana mu gitondo nibagiwe kubashimira abana beza nkunda cyane n'abakobwa banje bose ndabashimiye cyane n'intwari ndashimira perezida utuyoboye nawe n'intwari ndamubashimiye n'umwana mwiza cyane Imana yo mu ijuru imuhe umugisha ndashimira umutware wanje uva tugeze muri kino gihugu tukimaze nk'umwaka 8 bamaze nk'imyaka 2 dutangira rino torero ariko turitangira ari Imana yabituhaye kugira ngo turitangire twahuye n'intambara nyinshi ariko izo nizisanzwe ku bantu bose bagenda bahura nazo ko Satani ntabwo akunda ibyiza yanga amahoro ariko ndamushimiye ku buryo yabyitwayemo akunda umurimo w'Imana cyane kandi nanjye ndawukunda ko nta kintu na kimwe twigeze dupanga gukora ku murimo w'Imana ngo mbe navuga ngo wenda ngo ntibishobora gushoboka ahubwo naramushigikiraga nkamubwira ngo tugomba gukora ibi ngibi tugakora n'ibi ndamushimiye imbere yanyu n'imbere y'abantu yahagaze neza mu murimo w'Imana ntiyacika intege nubwo hari byinshi bizabigenda abakozi b'Imana kumubareba bagira intambara nyinshi Satani agenda abagabaho ibitero ariko kubera Imana yabahamagaye niyo kwizerwa izibana nabo kandi ibintu bikagenda neza namushimiye cyane ko yabikoze uko numvaga nshaka ni iyo twabaga twahuye n'ibiturenze tukigera hano twabanje guhura n'intambara nyinshi ntabwo twasenze Imana ngo iturinde kwigwanirira kandi Imana irabikora kumvira ijwi ry'Imana bigenda neza ndamushimiye hano kandi n'ubundi azakomeza umurimo w'Imana naho tuzaja n'uyu nguyu uracara umurimo w'Imana yamuhaye gukora ntabwo awuretse ndagushimiye cyane Imana yo mu ijuru yaguhamagaye komeze gukomeza nshimira abaturanyi ndashimira uriya mugabo wice hariya atuhiriye hakujya muri Amerika ari ku rugo rwe ruba hano nahaguruke mu mukomera amashi nawe hano umudamu we nawe ahaguruke banabana beza batubereye abaturanyi beza batubera abana bo ku mutima n'abakozi b'Imana abantu bose barabazi hano suko ari je uje kubataka abanyetorero ba Hope barabazi cyane ndabashimiye hano imbere y'abantu n'imbere y'Imana ko mwabanye natwe mu bintu byose kandi mutubera abaturanyi beza Imana ibaho umugisha ashimira abaturanyi ba Umoja ndahamya neza ko nta muntu twakosanyije muri uyu muhano ndabashimiye Imana yo mu ijuru ibagirire neza ndashimira abayumbe bano Umoja nshimiye abantu muri Hope bagiye badufasha mu bintu byinshi n'abakozi b'Imana twubaha kandi n'abantu bose baze babubaha kuko baratwitwarira imbere y'Imana ndashimira Bizimana Paul umudamu wiwe niyihangana ahaguruke mu mwanya w'umutware wiwe ndashimira Bizimana yagiye abana natwe Bizimana n'umukozi w'Imana nemera kandi nkunda yagiye atuba hafi atugendera inama dusengera
namwe muramuzi si jewe njenyine umuziho iyo mpano imana yo mwijuru imugirire neza ndashimira bonke nubwo yagiye atakiri hano twabanye muri byinshi nawe ndamushimiye cyane abantu bagira inimero ye bamugeze hayo mashimwe yesu ashimwe ndashimira muramu wanje hano n'umudamu wiwe nge mbafata nk'ababyeyi banje nge mama nzara yansize ndi mutoya nibo bandeze kugeza naje mbaye mukuru baje bansanga hano narishimye cyane ndabashimiye bambereye ababyeyi nanje ndisanzura ndateta kubera ko ari ababyeyi banje imana yo mu ijuru ibahe umugisha shimira abana banje bose abana b'abahungu n'abakobwa imana yampaye n'inshuti zanje n'abajyanama banje ndabashimiye imana yo mu ijuru ibagire neza murakoze cyane ngira ngo niba ruvuze byinshi abandi reka bavuge ijambo rimwe rimwe kugira ngo baze kwicara kandi twanabashimiye ababyeyi bacu ko babaye ababyeyi beza n'intangarugero niba hari abana bafite ababyeyi beza baba bari hano wenda ababa umuntu azavuga ibye umuntu agomba kuvuga ibyiwe dufite ababyeyi beza barenze uko abantu bose babitekereza badukunda natwe dukunda turabakunda nabo bakadukunda imana ibahe umugisha ndashimira bishopu iby'umuryango byo yemwe tuzinanirwe imana ntizamubaze ntako atagize ndashimira na mama nawe tuzinanirwe ku rwacu ariko ni umubyeyi mwiza ndashimira bano barumuna banjye hari ababonetse n'abatabonetse ariko nabo ni abana beza twabanye neza ni njye mukuru ni njye mfura ariko bazamfata nanjye nka mama wabo ikintu mbabwiye ntawuzi ukirengaho bose bazacubahiriza imana ibahe umugisha ndabashimira bano ababyeyi kuba umubyeyi mwiza mu rugo ukanagira n'inshingano z'umurimo w'imana ukazubahiriza ni ikintu gikomeye cyane wubahirije inshingano z'umurimo w'imana ijana kurindi twebwe famiye yacu gutya ntituricara ngo twibaze ngo turarya iki ngo turambare iki ibyo imana yarabikemuye tuza kwicazwa no kuvuga ku bintu by'umurimo w'imana dukore iki papa iyo agiye gukora ikintu aza duhamagara uko turi hano akatubaza ati se ko nshaka gutanga ituro riremereye murabyumva gute baba nta kibazo uko ubyumva ari uko ubikora ntabwo twigeze tumuremerera mu muhamagaro wiwe kandi nawe ntiyigeze aturemerera imana imuha umugisha mwinshi turabifuriza amahirwe aho bagiye kandi bazakomeza ibi n'ibyari intangiriro ibikomeye biri imbere imana izajyane nabo kandi imana izabarinde ndashimira n'abantu baje kumwitaba umuntu ugira inshuti nyinshi cyane wenda ababonetse naba hari n'abandi babyifuje ntibabibona ariko niba hari umuntu ugira inshuti niwe ndamushimiye ko yabaye umubyeyi mwiza ndamushimiye ko yabaye intwari kandi ndamushimiye ko tugira umuryango mwiza umuryango mwiza udakorera isoni ubareba gutya mva niba ari abantu beza ni bano ku mubiri no ku mutima ni abantu beza pe badafite n'akanenge na kamwe tuzahora tubakunda tuzahora tubazirikana kandi tuzahora tuzirikana urukundo rwanyu murakoze yego nta muntu wavuga se na nyina nabi nawe minota nk'ebyiri arakoze bavuze mu gitondo turashima imana kubera kuko tugejeje mu uno mwanya wo gushima imana twabashimiye ababyeyi
kuzo badukoreye zagaciro gakomeye tutasubira mu bunyine twagerageje kubivuga mu gitondo ari kintu navuze mu gitondo ari gye abantu batanga kuko aba wenda afite byamirenge cyangwa byasagutse ntabwo twebwe biba umuntu azatanga selo n'ukuntu afite ikindi ndashima Imana yaduhaye guhuza twese ikaduha urukundo uko umuntu atotema urutoki rwiwe rw'ukuboko ngo avuge ngo kano gahera ko karatamba makari mu kugenda nabireka ngace niko n'uyu muryango tumeze guhera ku mwana muto aba bacu babuzukuru ukazamurukageza ku babyeyi rero ibyo tubikesha abande tubikesha ababyeyi bacu baduhaye ubwo burere bwiza tukagira urwo rukundo twese tugahuza Imana ibahumbishe ariko indi wenda naje subira kandi kuko cyo nakivuze mu gitondo yagikoze mu rwego rw'ikirenga tuzahora tubivuga ukanabyamamaza tuzaba turi n'abana bacu bakabivuga ubundi mu kinyamurenge nta muntu uzugaba iyo adafite ibindi bisigaye uzugaba wenda iyo ufite nyinshi icumi ugakura mwe ariko umuntu gukora igikorwa kirenze $25,000 z'amadolari akagikora yamara kakibaha ni ikintu cy'agaciro umuntu kubaka inzu agakodesha akayibaha tukajya kubamo nk'abana b'umuryango wanjye na dayi icyo kintu reka mbasabe tumukomere amashyi ari rekomandasiyo mu gitondo natanze iyo bari bahari bayumvise navuze ngo nta muntu muri twebwe mu bana be uzagura habe n'ikibanza Bishop atarabona inzu muri Texas uzaba uri Canada aruba ari umuryango wa Dayiru uri muri Norvege aho bazaba hari hose bazabikora kabiri ariyo rekomandasiyo ya nyuma ari kugira ngo dutange impano ibyo bindi byose tutavuze biraza gukubira muri iriya mpano irimo ibintu byose iriya mpano ni ikura mwari mubibona hariya siko imeze yari nari kuyitega kukibuga cy'indege ivuye hasi irakomeye cyane kado azoja hanze ariko kunyiturano nziza umubyeyi yadukoreye ibintu bikomeye habe niyo uzoba ufite $100,000 z'amadolari kuri konti ntagiceri uzakuramo kado Dayiro uri hariya na Aline na Madam n'aba bandi bari inyuma kado nimba icyo gihe bazoba baya bakwa rokopiteri cyangwa akajugujugu indege niyo tuzotanga apana wewe twebwe nimba bazoba baya bakwa inka tuzozitanga nimba bazoba baya bakwa imodoka ari yigezwe kuko biza bigenda bihinduka twakora inka ubu niyo ni n'amafaranga nimba icyo gihe nabyo ariko bizoba bimeze agiceruzo aho umuntu wese azoba ahagaze nimba azoba ari hehe nibo bazobikora rero reka nsabe bano bantu kugira ngo dutange ino mpano famiye ya bitoro twatinze kubera impamvu nyinshi mwege namwe twihanganira cyane turebe wenda nta womenya ibyino uba wavuye muri Congo
magambo yacu tutavuze akubiyemo aha arimwe amwe ari aha ngaha imbere bazopfundura bagezemo iri yabakayabona ariko iki kintu reka uhe umudari umwe papaganza undi ufate kugira ngo uze kuyibambika mubanze mubambike iyo midari buri muntu uwiwe wanditseho izina ryiwe oya hanyuma aha hariho amagambo meza tubasha gusoma ubu nyine ari muri Zaburi 125 murongo wa mbere kugeza ku murongo wa kane nimwo amashimwe yacari reka sabe papaganza na Dairo na mama Joshua bigira na bimira kugira ngo babageze hino mpano bye bye reka twakomere amashimwe cyane basabe basubire mu zicaro mwe mwice gatoya gira mvuga ndi naje nkatatu nongereho yadagira dusose ya murakoze cyane kuko bayivuze reka nubundi nange ntangize nshimira nubundi bano bana kubera ko babe bana beza kandi bahagaranye natwe mu murimo ndetse n'umuhamagaro Imana iherezo umugisha turabizi mu mico yacu iragoye igihe n'igizirika mu bintu byinshi ariko nagiye nyigabanya bitewe n'impamvu z'umuhamagaro kamenya ko byoba ngombwa ko nabakwe umuntu yo baganiriza kubera kubona bashumbye ubaganiriza uwo buganira byinshi uwo basengera Imana yo bagutumaho ndetse ngo kurana gahunda zindi zo mu mwuka bw'iyo mpamvu ndabyorosha ndabahamagara ndabicaza ndabe ngo umunsi tuganire ku murimo kandi muzisanzure ku mubyeyi wanyu kandi naje nzabisanziraho nk'abana icyo tuzakenera cyose gukora tuzayikora uburyo butworoheye kwe mwaranumviye Imana iherezo umugisha reka nanjye basabe ubakomere amashyi kandi bagize neza kindi kibariho ni uburyo ki twabanye mu nama zitandukanye yabivuze twebwe ishimo z'ababyeyi no gukoresha dushoboye kandi dufite intego nta kintu ushobora gukora taragize igihe cyo gutekerezaho gusa kubera mwebwe twabanye neza nza mbere kakantu tugato hano gusa ariko ni ikintu narateguye uburyo buhagije rero Imana iherezo umugisha kubera ko namwe mwazirikanye icyo Imana yagiye idukoresha Imana iherezo umugisha hanyuma ngaruke nanone kuri amashimwe tugashimire madamu kubera ko by'ukuri naza kuza kumuhagarikisha hano imbere ariko ndagushimiye byimazeyo gushaka umugore ni ibisanzwe iyo tungana cyangwa ukagwa mu mazi ibyo bibaho tibihaba yemye ukamuzana uburandura nuko cyangwa se umugabo na umugore nawe agashakana n'umugabo umeze nka Nabali bene ibyo ayo ni amahirwe Imana isitanga ushimara ko yambaye amahirwe yo gushaka Imana yabwe icyubahiro jewe navuguse ndumana musota yatari umusota ibindi byinshi twabimenye cyane kubera ko twagize amateka meza yo kuba mu rubunga no ku misitari no mu butayu n'ibindi za Sunday school ariko njya gushaka njya nibuka hari umuntu wampanuriye kera cyane arambwira ngo uzoshakana n'umugore witonze kandi uzakorwa n'umwe w'Imana nawe ati wafangiwe njyewe proje zanje natekereza ko uzashakana wenda n'abazungu cyangwa wenda n'abasomali abantu biyongeyeho hejuru tuba tugashakisha iby'iyo hejuru nyine iyo ngiyo ye natekerezaga kandi ikimenyetso ufiyanse wanje wa mbere titwabanye naramukundaga kandi nawe yari mwiza
bikomeye bitewe n'iyo jambo imana yarivuze ko iyo ngenda bikazagenda bigaheka nzaba ndugushumba sinabyumva ko mateka ko umushumbi wacu tayo nari mfite ndava mu ryango wacu hafi natatera mu pasteri gato wacu tigeze kwa mu diakoni abandi twese usumwe ni wari umuhanuzi wagiraga ikirahuri bakwerekana ibintu abandi ushimana rero ko ikimana yampaye nagiye agaciro kandi yampaye icyo nasabye ihabwa icyubahiro umurimo ntibizatugoye imana yatuhamagaye tureka akazi tujyane mu bindi bintu byinshi tugendera umuhamagaro tukawinjiramwo ugoye ukomeye hirya no hino ntiyambangamiye kandi nanje sinamubangamiye rero imana mugire neza ndagushimira kandi n'umujyanama mwiza hari abantu benshi ntashobora kubibwira nimba hari umuntu nizera 99 arimo inshuti zanje zose ziba ku isi abo tuvukana n'inshuti abahanuzi abagira amajira n'ibindi n'inshuti bagira basagarukira hari n'umuntu urabibwiye umuntu urabibwiye umunsi umwe aratangara yego na umwizera abafasha banyu gutyo cyangwa se abagabo banyu cyangwa se abagore ariko hari ibintu bitatu nagendera cyane icya mbere kuva dushakanye 92 ugeze umunsi tarambesha ngo abwire ikintu kitari kandi nta muntu usufa kumbesha ntibibaho uwo mwirirwa kure kugenda ko ntawusufa kumbesha kubera ko sindi ndyarya zabwira ngo icyo umuntu ambwiye kibaro kuri ikindi ntazaho buka mu magambo avuga hari ingo nyinshi hano n'abantu benshi b'inshuti zanje nagiye bakaza bakambwira ibintu bavuga ngo bimumbwiye je nta bushobozi bifitiye mugende muzore buriya mudamu azabagira inama jewe muzoza mubona gake ariko undi muntu bizeze mugende muzamu murenga umwizerwa tiyo kwiba tiyo renganya ari jamu mwana avuze mu gitondo arava ngo ugire ikibazo na madamu ugize tuhereyeho wa warenze kuko habe nanje mbaye bijya bisaba abagabo twihagarara gukora ikintu inzangira remoro kubera ko imbanzi ko icyo ngozi imba narengereye ibyo mbivugiye kuri kamera n'imbere y'Imana n'imbere yayo imyaka tumaranye taki turafu nero wagara nashe murimo umunsi imana impamagare kampeza guka kazi naramuhamagaye nije mu cumba ndira gatatu gamberi nari ndijijwe yuko abana banje bose bari bagiye bamwe muri university abandi bari bagiye muri secondaire imana yaramwe rika kazi tabundi buryo nari mfite muri dushe maze gusenga ukarambira ngo reka stop andika tora mashine wandike letre usezere ujane uyu munsi azikara jeno sinabuza kazi kandi andashimara kuko yabifashijemo jewe ikintu imana yangerekesheje ni ibintu bitandukanye n'ibyo abantu ibintu bikomeye nagiye mbona opportunity zikomeye z'imirimo ziteye ubwoba ariko imana ntishake gukora imirimo isanzwe kubera we akashigikira imana uheze umugisha tutangiza hopu imana imaze kutwemeza ko duhagararira umurimo kandi tugomba kuba imbarutso twebwe twigiramo imbarutso hari amafaranga tuba dufite menshi tuba dufite guheraho ubuzima hano Nairobi menshi nagize amafaranga 13,250 z'amadolari kuri konti yanjye bitarimo ideni bidafite ikintu 13,000 tekeza ko n'abantu bakiye hano barabifite ngo mare kandi ari amafaranga gusa anarja ariko ibindi bikorwa bizari bihari tumaze kwemera gutangira umurimo tuganiriye mvuye masayini imana ishaka umutima gutanga amafaranga menshi yabira by'umwana yaravuze ndabahamagara ndabaganiriza umwana umwe wambuka ariko aya mafaranga uvuze ugomba gutanga byibuze kimwe cya kabiri cy'aya mafaranga
hanyuma icyo kintu giye gukora bazaya gusubiza oya ni Yesu ari iyo mwinjuru ndi tuzi yari natwe ngo kuvuga makuri muri bibiri nimo kwizera nata bisubiza vuba mutumwizera nije mushuba kuyatora ngira vertige tagaruka kandi nanje sinoroshe mubyemezo sinoroshe hari abantu bazabagenda ahangaha bakigira beza nje mubyemezo nteye ubwoba nzagira n'ubwo ngasenga Imana ngo mfashe kubera ko aho nerekeye sinza ngaruka ndahumana ngaruka muri saro batewe ndanani yuhi niba ari kintu kiyari ho sinzi yari ucumba ahantu arango atakura umuntu w'umugabo nkawe wavugaye n'Imana kuratinya ushaka wikorwa ikimana ikubwiye ibagize ubwoba ngeri yakuzanire tubera kugira ngende subiyeyo ufungura icumba gutya kaza njugumye ndaretse bwa gatatu ngwino tujane turagenda turayamanyuramo hagati ibihumbi bitandatu na magana atatu turabizana dutangiza umurimo dushima Imana ko yabidushoboje ntabwo icubahiro ngeze Nairobi umunsi wa mbere nabashima Imana ishinzwe gukora n'ikindi Imana yarangwa ntangi ituro rinini kwa kuno ndi muntu kandi Imana turi mu gihe turu izatugeza kuri turaritanga ndashima Imana kuko twagaranye umurimo w'Imana abandi nyine bakaza basa nyuma ariko kandi nibo baba hafi tampano ushira muherezo nje ndi impano ye narebye impano zose namuguriye imyenda ihenze ndabizi nagi nigeze kugenda umunsi umwe muri Jekamine irubumbashi nje kubukoreshereza inani Jeanette ngo mari kwikoresha gutyo mutima mubwira ngo hari umugore mupfakazi nawe arufite amateka mabi ikoreshereza n'uriye mupfakazi nawe azo rimbi nuko amafaranga menshi barazikora para kuzigura barazikora isicyo gihenze yemi nibindi nibindi so ndabonye byo zose nibitoya rero nje ndi impano yiwe mukanye azafata ntware n'impano yiwe nuko ndashimira itorero rya Hope twahagararanye mu murimo w'Imana gese munsi mubampere amashi menshi Imana ibereze umugisha kandi mbashimira ku cizere mwangiriye kugira ngo mbayobore iyi myaka yose irenga hafi irindwi sibyo Imana ibereze umugisha kuko birashoboka ubwo kuri umwaka ngo kabere kaganirirwa akareka ngo mwaragira icyizere ndabashimiye Imana yose umugisha muri fiti zanje zose sirova ngo nta mutu tatuganira n'abana batoya bo muri Sunday School ni fiti tatuganira n'abasura tugira amabanga menshi ndashimira abayobozi dukorana baratwubashe batugira inama twakoze ibintu bikomeye aho hose mubona n'ibyo byose mubona ndibo n'inama zabo n'ubwitange ubampera amashi Imana yose umugisha mwinshi ndashimira amatora yose twabanye mu karere ka Nairobi ayo nagezemo nayo tutagezemo twabaye inshuti Imana ibereze umugisha cyane cyane mu karere ka Umoja abaje guhagarana natwe no kubana natwe mashimwe Imana ibereze umugisha babishopu reka bave hasi ku matora yose nanje ubwanje rwo mbashimire mubakomera amashi Imana ibereze umugisha Mikias ni mubona umuntu yitabye abandi hari ikintu burya umuntu barakoze hari ikintu nigeze gukora nta mu pasiteri muri Kenya uragikora gospel igihe barafitanye ibibazo hariya ntimubizi ngo buce barabafungisha umuntu wabafungishije ni wo barambaye kava ni wo barambaye kava yiki yitorero ngo mari hagarara kuri mazabaho hano koresha fundraising yo kujya gusura abari bafunzwe bari ngo bacubahiro n'abandi bandi bakurode n'abandi bose ha kuri mazabaho tumaze gushira itura muri envelope umuntu ava hano afata moto umukozi wa satani aja kureba wa mugabo wampaye kavu ti wewe uzatwa tukubwira
kubera igikorwa cyiza nari nkoze atinya kuzokira gute kubimbaza sinari nayazi umunsi dushingira umwana umwe hariya muri Grace uko guhana ngo nani alini yalini ujye mukobwa byo umusarawe zirani ndari nyashuru ubushuma mushingiye ngo arangize dusose hanze arambira ati namenye amakuru ikintu wakoze kandi barabantu fanye bibazo ariko ndakuba none ngegwere situ ibihumbi kimwe na kimara inakumati ikindi nico nahurukije iri ari guruki parwas yem ibyo biroroshe ari cyo andaza vuka kuba twarahagaranye bashumba kare mukazi munsi nabe gaciro imana herese mukisha nimukore ikintu muza buvinya inyuma nyine bigira inzira ah ndashimira inshuti kunda tya kuva amazi Eric twarabaye tano gutari kuzaha imbaraga nakubivyeho ni nyinshi z'ubushuti ubumwe nzamamagara saa 8 zari juru nicuye gutyo natsi bimeze bite washanye saa 8 umuntu w'umwungeri umeze gutyo suko dusengera makanisa turiye ko byuka abantu ari batatu twosanga abantu basaze mu gitondo ntiduterane kandi nyine nkaba mutera ubwoba akamabyuka ati bimeze bite ndi suka uzaba Kristo wewe uzaba baraye toyaye ibyuka wosanga usengero bafite imbunde abandi bafite amabuye wogira gute Imana rwose mugishya twabanye neza iyo byose hamwe na madamu wawe twaganiriye yaje mu gitondo twabanye Imana rwose mugishya n'ubushobozi nari ifite twagiye tusangira Imana rwose mugishya inos bavuze bagasarana inshuti yanjye niwe muntu twakuranye ibikorwa by'abagabo byose bitasa gahunda z'abagabo teye ubwoba sinose vuga hano ntimurafungwa mwebwe murafu kwagiye gushamura umugabo umwe saa 7 tuvuye materani nawe nuri hari ndabeshoba ngo tubare gahundi mana duhaye ngo tugere duhura n'imbogamizi umugore we ya ngo ariko abagore ibikenye yamage wabone turi njiye kandi ibyasi byari ngo guca muri korodoro ukaje hanze gutya niho yarafunditse ibyasi yamaza n'intebe ayishira muri korodoro Ato eso da trai ngoshi. Atura bigenza gutika dusenge. Turasenga se atembe bishoboka. Kandi kera yabaye gikuta hehe mu muryango. Uyu ni umugabo arabati ndabindi. Dusuni ku muntu. Dusuni ku muntu tumfate mu maso twarazurugi turenguke gahunda z'Imana zikorwe. Ibi muza muteta ngo gahunda ngo sitko zage ni ubutesi ntazo bari zimubiki. Ari z'Imana tamurozi ta. Gahunda irakorwa neza icyari kigenderewe kigerwaho ndagushimiye Imana rwose mukisha zora kumizirika ndashimira abayuga bo mucyo wose twarabanye kandi twakoze ibintu by'abagabo ikomeye ndabizi kandi niyo mpamvu tugeze kuri uyu munsi hari gahunda twakoze amanywa n'ijoro Imana rwose mukisha reka ndeke kuvuga abantu mazi iti finish ashibira aturanyi bose akareka umoja twabanye neza nta muntu mu karere turakoruga nta muntu turishya dukorogara mu karere je mikorogana yanje yose iba ku ikadisa uiye gufatikana sana nabi tibisaba ngo tubanze bige ngo babyige ngo kamati ngo bayihamagaze ngo inama yemezwe tibiba kibiba kandi bizo nabisabiye imbabazi mu gitondo abantu benshi nami kubijanye n'umurimo hari abantu tukokoroga hakikazi kubera ko ubu ndo dukora ibintu by'abagabo byiza nta biheshe Imana icubahiro kandi kawo moja ndabashimiye bayumbe bose Imana yeze umugisha twabage neza uko dushoboye kuri ariko twadushoboye bitarageze neza wibabarire yemi mubari byiza twagerage hari abo twasuye hari abo twasangiye harabona twatugira inama cyangwa twafashije natwe mu nama
ibyiza mwatubonanye mufatirizo ahabaye mistake dukosa nyine twabantu utubabari jewe 97 imana wasikumpa magara nabaje imana ibintu bizomfasha shiramwo option yitwa delete delete nicyari akakaza kazimye akasiba iyo tubonye umuntu 5 yabirangiye mbasibye kwisho iyo bamwenzi kangwe jone jundi izo simbe rero turashimira gashimira umuryango wa UN yinasiya ndawushimira kuba warafashe impunzi bene wacu zingana gutya n'izindi ziri ku isi gukomera amashi yego nabo nubwo bitondesha ibintu ariko ntako tabagise nawe ndawushimiye cyane imana ikomeze gukoreshe ibyo yawuhamagariye gukora ndashimira shirika rya NCF shimira kuba mpaye NCF niba ari ikintu natinyaga mu buzima ni ikintu bita kwivuza magendo kuva mbayeho sindivuza magendo madamu arabizi nguri je ntarahura nda gutera ngo abanza nkandi wakore hano ibibaho yakaza nseka umutwe wagera gusa ngufata parasitamol ta parasitamol ndaje kwa docteur amenye ibyo ari byo ugere hano imana irafasha mbona ira esheresi imyaka yose kandi yaramfashije mu bihe bigoye nyine twagiye tugira zitambara z'indwara uko umunsi umwe twarabyutse mu gitondo zindukurutse madame aje kurepeta ngo asubireyo ane gukandagira kandi yo kwa muganga ampari faro ya Kinyata ngeze Kinyata twarikira igitanda ngeze Kinyata barambwira ngo nibanze ntange deposit $200,000 z'amanyakenya $2,000 deposit baramuvura ariko NHIF nayo irafasha nishu $5,000 ayo ntimo yasi shima nabikoze yabucuba ngenda ngaje ku misozo ndashimira umuryango waje mvukamwo abavandimwe ndetse n'umuryango restreint hamwe n'umuryango mugari wa gasita kwabanye neza muri uno muhana n'ahandi hose ntacyo tugushinja ku muryango wanje restreint perezida yaje taraza ariko hari abandi babakumbuga ndabona hamwe na data hano zamuruka uzubona n'ikigandi kuva mba iyo batanze 200 zatanga 500 batanga 500 ngatanga 1,000 kandi nzu tatanga mbere kugira ngo mbe intangarugero ntacyo nishinja nta kibazo ufite muryango w'umuntu umaze umushinja ufite imisanzwe nagize ngo nanyireje ntayo no kumbuga isanzwe nta kibazo mu karere ka Moja ndashimira ko ngiye ntadari ifite karere ka Moja imisanzwe yose bansabise narayitanze narayitanze yose n'izindi mbuga z'amakwe n'ibindi n'ibindi uko imana yagishoboza ndabishima imana n'umuryango waje gasita ndaba ari komandasiyo ntihakagire umuntu uzoba akandagira wunumve hano ngo bagiye mu kiyumbe ngo barafashwe barahweye ngo babaciye amaboko bazoyace ariko batabasuzuguye ibyo barabizi kundi ibintu biri mu isi kundi umuryango mvukamo gakunda n'itorero gakunda n'ubwoko bwashwe banyamurenge ino bitatu ibyo bikozeho tibisabye gutwara dutinde sino byumva vuba sino byumva vuba muzabagabo kumeze ubumwe mubano ndetse ushikira ndetse n'uwo imana ndashimira abacamani bagera bafashe impunzi muri rusange zose imana ihereze umugisha kuzagiye bakora ndetse n'abandi bagigira ibibazo kutubasengera bizagenda bikunda kandi bizashoboka sonsa imana iduhamagara nari nzi ko ari umukino je mani yampamagaye bijya muzamuvuga ngo yakubwiye ngo nutitaba ngo uzoguca ukuboko ngo uzoguca ukuguru za bintu je imana yampamagaye je imana yampamagariye mu bitangaza n'ibimenyetso bikomeye kandi imvanamo ibintu nari nateguye muri gahunda zanjye zose je nari natateguye kuba biyemeza mirimo gusa ngo nyamara nicyo nari nasenze imana igufasha nza supporting ubwoko bwawe nza kubasengera
e tu sarà morire morimo o te la vuoi farà tu visi asciuma vera visi arico asciuma da un di indiemo candra auto comeza candi i bisogna stessere da nece i manera di cosi taccio mi scinci se da burara se da guirigua se da usano franco scelava nemmeno le fari i vindi di bindi i mana i ha bruciuai abana la bicoseho masto gira gahunda yo kubaka hariya umunsi ndangiza gukinga inzu zose irangiye nshaka no kwimuka nagiye gusenga amasayini imana ishira kwisha abakubitima rivuga ngo wowe ntugoye kandi wowe nta kibazo ufite urashaje ushobora guheza bari abantu inzu kugira ngo bayibemo nawe uzungu bajumere uri nka kure umufashwe twigana na madamu arabinemerera imana yabishubaye biroroshe je ndabise kutoroshe abantu bose bibatse gasi iriya nzu akaza muhereze mvuge murugura wawe wayimwe kodesh ti kurya za ntaba ngo wimana yavuze hari ibintu bimana zivuga tukabyanga bisho ndabeshe deba ubonye kayira uburyo nawe woroherwa na renti hano wamara ugamagara mukwe wawe ugasarani nundo se kundondo kabazana wamara wewe kuzo bidwa ushaka re biroroshye twashimana bidushoboje ndashima nabana kuko kandi umunsi bajamu niwo munsi imana yambwira impu sindayo babwira hano nzo kondanika gatabo nzo kohereza kuri za email nokuri kubera ko hari byimana zikora Paul Bizimana yambere inshuti mbere n'umwana mba hafi ku byinshi by'inama ndetse ari twagira bisaba ubushobozi gufatikanya abagasita n'abandi benshi James Impapi nimba hari umuntu wogira imitekerereze ngo wenda hari ukuntu azongorera kujya muzamugenda mwongorera ku ruhande yatabia yo kongorera ngo duteranya ngo dutandukanya ngo uvugira ijanye n'imiryango ijanye n'ubuzima n'abantu kubiza bigenda uzirekeze uzomara kumubwira gutya yamaze mbwiti kandi nanje nunyuraho nje nzamuhamagara gihagaso ngaho kubera ko imana yaduhuje mu bikomeye no muri no safari ingi safari tuba dutegura niwa muntu wagiye yambwira amagambo akomeye aremereye akundafasha kubera impamvu zibiri sorry kandi zo kubakomeza sinkiri kubwa amateka nkeneye kubakomeza nateye kumwe inshuro zitandatu kuri ambasade y'abanyamerika kandi kumwishu tongana na konsiyo mugarengira ndamubwira ati se ntiwambiye muzozane ibyangombwa ibi n'ibi n'ibi ati warabivuze ubu ni mbere fiziki ubu niko bizagaragaye uri umubeshi kubwira abanyamerika ngo ni ababeshi ahubwo wabwira umuntu ngo ni umwicanyi ababayo barabizi ya masara sasi yama izamuka ngo nikoze ku rugi nsanga bakinze narunyeganyeza gutya rukanga mu mwanya mbona bashinzwe umutekano bangezeho ati ubwiye umuntu gute ndi nawe uri umubeshi kandi ndahebye ndari nzi ko abanyamerika azabesha kuri yawe ni wenyine w'ikinyoma yamubwira ati ceceka batakumva jose nari nzi ko kubesha ngo abanyamerika kubikomeye ngo mare ndarangira nuko kugeza aho twageze nyine ngo ubu dukomeje muri gahunda babwira intu zose bijya zababwira ngo nugera ukabwira intu ngo bizabagira amasikara tayo ukuri kunyura muziko ntikuza nahuye nabo bwa mbere namabwira ngo jewe ndi umukongomani munyamurenge namusaba amatariki navuga ikinshasa kuri Nibaraka dore ko byagenze ibi n'ibi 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 kandi nateye ibikumwe bitandatu n'umukozi amwe gutya nzama niburuka wese umwe arambwira ngo I'm very sorry ngo narize ngo ndabonye kandi umunsi nari smart arambwira ngo yabonye ukuntu ndi smart ngo yifuza kumfasha ariko ijambo uvuze nanje tanzira
ate oh kiwe da kutufiti byorere bisukumbe bishi mbere tuzomenya bigeze iri birakomeza kugeza ku buta wa nyuma ndashimira imana kuko imana tugire neza ihabucubahiro kimwova ngo amina bana bijya byanjye musa kugenda mukatakata hacho jeho ndashimira kongeraho tashimira kugabana kubyose bari bagi kandi cyanyemeje ko Imana igira imbaraga n'ubushobozi n'umunsi bampamagaye muri ambasade bihurirana n'umuhungu wanje agiye gukora ikizamini cya leta ndababwira ngo sizose arahize iminsi ibiri murantegereza iminsi kuri ikizamini gatatu na kane kuwa gatanu nibwo azose nibwo tuzose umuntu arambwira ngo ndababaye kuba utakaje amahirwe twari tuguhaye abacungere mu rugo barege kujyora inzara ahunga mu cumba mu kwirebera ndutira na mbonyi nuko kuri YouTube wowuce arugaramba bakavuga ko ari sure ati I'm very sure after 2 days ubwo zose ndashobora iki Imana nashatse gukora ikintu kibisaba ibintu byinshi iminsi ibiri yarashize ngo bushe arampamagara ndagenda ndakora kuko ndasoza akora nshimira Imana rero kuko mu ijambo risoza ko Imana yaduhaye visa ihabucubahiro semeni aleluya cyose uko cyakabaye niko nakivuze burya Imana ari hayo ivuga ibindi biza bigenda biceceka uzabusavuye nabwiye madamu ngo habe n'umunsi n'umwe kumbwira bijya by'abagore ngo tujye kwishuza ngo twaratinze ngo tugende twarara dukomange ngo twambare ikoti bicitse nazamusazi zijya muzamugenda mwifubitse ngo ariho wabona kuko umeze nabi uzobyihorera narabyuka mu gitoro nkambara costume ngafunga karuvante nimba ngiyeyo bampamagaye ukunambake kuzagenda nambake abe n'umunsi wa nyuma barambwiye ati se waje gukora cyangwa ufite appointment hano hejuru ninaje kubona umukuru wa hano urumva rero ariko ndamubwira ngo ugende ubare amafaranga yose baza batanga baza baje kwishyuza ngo kuwa kane uko yambwiye kuwa kane abantu bose bazaje kwishyuza uzi ubare amafaranga buri munsi baza batanga iyo ugenda rugaruka iyo turu nurangiza urimbwire njewe nzoza nditanga mu ngofero hano mari pezi ijambo rivuga ngo amaturo y'umuntu amuhesha inzira akamujyana akamugeza imbere y'iki irakora muraza gutanga ituro ry'ihamba ni ukuri yewe murahwereye imbaraga nababibyeho ndi imbere y'imana mwobyirengagiza bijya by'abantu by'umubiri kugira ngo mufombye abandi ariko umutima wanjye ni umuhamya 90% abantu bose mpande yo maso gutya hari cyo nagiye mbabibaho Patrick uyu yagaje umunsi wa nyuma atarabona inzu agiye gukora ubukwe uyu ndabeshe Patrick ndayishu sinari muzi yaravuze amateka ya se ukuntu Kabira cya Kabira byagenze baramwishyu gukorwaho gataba sinakubwira umumaro guri reka reke kuva ku bw'amazina hari byinshi Imana yagiye idushoboza muratanga ituro tanta impano muzireke mutane igituro hano n'isoko ngere ngo ikibindi cy'amazi ngume ngo tome n'ukuri ihambaye ndayifite nubwira gusa mba mbaheze chance
ya nyuma hano mu gicho mubiba kandi namwe muzogisarura none wampamaga turi hano kamuheza ijana y'imboga nzobura weda iryita nzonga wenda iryita kijana ngrene ijana iryita apana jama dollar jaha ikinini namizi muda sense tamuno kwibuka rero ndashimana ku mirimo byose yagikora mu byukuri ico nshimira imana cyane kuri utabyose ndashimira imana kuko twabanye neza nabo twarababaranye hari ngombwa abandi turishimana hari ngombwa hari twafashije ishwa mazu byananiranye hari twaguriye n'ifu twese tufatikanyije hari abantu kwage tuganda mu mabanga ku ruhande ibintu bimwe tibigaragare biremere hari batwagire nina imana ihabwe icubahiro soza ituro je sino bonda tangi ituro ngo bijya tuzatuvuga nyine ngo je wandi ituro imana ni ku mutima wambwiye je ndi ituro isaha yose imbafite icyo hari ikintu nateguye uzakora tuzakigeza ku itorero kandi kizabashimisha ko tekereza gutanga twatanze kareri n'ubuturogera dutange isanzwe ariko ibyo ntibiragira kucunagambira gukora kuko naravuze ngo naranibabwiye ko nzogura ikimasa niko narapanze kuzogura ikimasa twakibaga hano akacotsa no mwisho gitaramo umukunga n'umushito ngo tumare bisaga n'ibyihuse sibyo n'umwisho kimasa zayitanga mu itorero nyine namwe mugikoresha ibindi muzumva zibe muzakora abakristo baravuga ngo bazoheze ngo ku mibago muzoyibahe kandi sinze mbivuze uko bizogenda uzobagurire soda bose ku cumweru bagotomere bamwe bibuke yuko twagiye tubaye ndashima Imana ku gashyira umwaduhaye n'inama zanyu bashumba turashimye ko ndari abantu bose ari imbere nta muntu umutima wanje aho ndega ko hari ikintu icyo ndashoboye gukora sinagishoboshwe hanyuma dusoza reka ntange rekomandasiyo sinzi imfubyi zibiri muri Afurika zibiri nashimiye umuryango wa Kabuye kare mu gitondo nashimiye n'abandi benshi inshuti bagiye zivugaho imfubyi zisize hano n'urubyiruko uzabiteho urubyiruko tubiri twibanira nje wabwiye uyu nguyu ngo nashaka zo gira madrete uyu ninde hajye aguruka pepe matere narusha aguruka kuriya umutwe usa se kwasa umutima utoba tonta kibazagira ndagushimiye amajoro yose namanywa nari fite emergency naramuhamagara nkabwira ati ngwino ngutume gera kuri airport gera hano gera ngaha jadira bashitsi koriki hamwe na Robert arahari Imana mwese umugisha yakoze ibintu biteye ubwoba kumfasha muri gahunda z'abashitsi urubyiruko muzorwiteho bashumba rwose urufashe n'abana bacu aho badashoboye muzaza mubagira inama nta kibazo kandi bazayumva icakabiri zimufakazi umwe izo zari imfubyi narivuze nareraga zimwe tazi bazana ama invitation abaza kuba babenze abandi abahungu babanze abandi ngo bzanze gucamwo abandi ngo bapfuye inkoko abandi bapfuye intubuze abo bose
abandi kabaranga kaza ti ndangira umugeni benshi nagendanga bano bana musabiteho ikindi ufakaze nari mvuze ni Kongo Kongo irasa nayo nkaho ifakaye muza mwisengera kumanywa na nanisho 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 arakoze cyane pasiteri natekereza ko nubwo imvura yayigwa wenda turi buze kumvikana dufite amashimwe menshi cyane uyu mugoroba na amashimwe wenda tutobasha kuvuga ishimwe kurindi wenda ngo tuze kurirangiza ariko ku bwacu twese ku bwitorero ryose turaza kuvuga turi babiri ndaza gusaba mwene data ndabaruta aze kugira amagambo makavuga nanje nze gusoza je na ndabaruta turi muri bamwe batangizanyije na bishop kuburyo tuzi ngo iyavuze iri jambo turaza kusiriza kuri rero aba bose bovuga bafite amagambo menshi ariko reka tuyahinire muri abo babiri hanyuma tuze gusoza gahunda yacu reka bura ara abantu bafite amagifti bo mu rusengero ama service yose abayobozi bayo batambuka kugira ngo nabo baje kuzana inyuma yibona tekeza kuko tubaza kuvugana baratanga gifti ama service afite amagifti batambuke reka mwene data ashime gato Bwana Yesu asifiwe haleluya haleluya sinzi imvura yaguye kandi twarudukeneye kuvuga hari tuze kugira ngo abantu twese tuze kumvikana ariko kubera umwanya n'imvura biraza kugorana ariko ndaza kuvuga nihuse kugira ngo nze gutanga umwanya ntabwo ndi butinde turashimira Imana ya Israheli yaciriye umujyango wa Bishop Inzira bakaba bagiye kwimukira hariya muri Amerika Imana yo mwijuru ishimwe mureke dukubitira Imana amashyi kuri icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane hanyuma simvuga ibintu byinshi ndavuga kuri Bishop kumubyeyi wacu twakoranye umurimo w'Imana kandi sinavuga ibintu byinshi ndavuga specialité ya bishop umwihariko abantu tugira ibintu byinshi duhuje tugira ibintu byinshi tuzadukora tukabihuriza ariko kugira ngo sintinde ndaza kuvuga specialité ya bishop cyangwa se umwihariko wiwe jewe ngumuntu twabanye twakoranye umurimo w'Imana mu byukuri jewe ntabwo twari tuziranye na bishop nza hano nageze hano 2016 mu kwezi kwa 10 nibwo nageze hano muri kino gihugu ariko dutangira ikanisa twatangiye ku itariki 25 z'ukwezi kwa 12 2016 naringize amezi abiri hano urumva naje mu kwa 10 nako n'ukwezi kumwe naringize ukwezi kumwe hano noneho dutangiye umurimo w'Imana jewe natangiriye muri korari mba muri korari ndi sekretere w'ikorari ariko nyuma yabwo bidatinze naje kugirirwa icyizere banshyira muri komite pastorale bangira sekretere
bumwanditsi muri komite pastorale kuva ico gihe kugeza uyu munsi none hatuvugana twakoranaga na bishop hafi umunsi ku munsi isaha ku isaha n'umuntu tuziranye aranzi nanye ndamuzi mu byukuri hari abantu bazaba bavuga ibintu bakavuga ibintu batazi ukumva ko baravuga ku muntu kandi batamuzi ariko njyewe nakoranye na bishop ndetse nabandi twakoranaga turaziranye ngana ku musozo kubera ni imvura ntabwo ndibuze gutinda specialité navuze kuri bishop numuyobozi uri responsable agira ikintu cya responsabilité iteye ubwoba mu byukuri hari ikintu yakoze kirantangaza n'ubunza kidakintangaza murabizi ubuzima abantu baba babayemo hano muri kino gihugu bwo gupagasa bw'ibibazo runaka bigiye bitandukana ariko nta munsi n'uyu umwe twigeze tubona nyiri kino kibanza aduhagarara hejuru ngavuge ngo se byagenze gute kandi njewe uyu babwira njewe wari financier njewe wari uza amafaranga twinjizaga hano mu itorero ariko twageza gitariki bishop akaza akambwira ati sinshobora kwishura inzu yanje ntarishura itorero agafata amafaranga yiwe y'inzu yiwe ya renti akaza kwishura itorero hanyuma tugasigara tureba ukuntu tuza kubigenza bishop afite specialité yo kuba ari umugabo uri responsable y'umurimo w'imana ahagarariye icyo kintu ndakimuhamyaho kandi ni ikintu mbagazeho k'umuntu bakoranye umunsi ku wundi ejo bundi mpita nanasoza nanditse ku rubuga rwa pastorale bambabarire kuvuga ibi bintu ndagira ngo mvuge ikintu mwumva ko ari ukuri ndababwira ati ino mixer yagize ikibazo mu buryo kitwaye ijanye no kuri technicien atubwira ko hari ukuntu idashobora kuba yakunda nta kintu yavuze yaragiye anyura mu mujyi atuzanira mixer y'ibihumbi mirongo ine aratubwira ngo ngiyi ndi mixer ibyo ni ibintu mpamvuga mpagazeho n'abakristu bazi ni ukuvuga ngo ikintu kijanye no mu itorero bishop ntashobora kwemera ngo abone ikintu kijagaraye ntibishoboka aremera agafata responsabilité nk'umuyobozi ibindi bikagenda bikurikiraho ibyo bintu ni ibintu mpagazeho bishop muziho namubonyeho ndabisuzuma neza mubona ni umugabo uri responsable azi icyo gukora kandi koko imana yaramuhamagaye ndashimira bishop ukuntu twabanye mu byukuri twagiye duhura n'ibibazo byinshi kuko revera yabivuze hari ibibazo byagiye biba abantu bamwe na bamwe twakoranaga bakagenda bagenda bagira izindi gahunda bakagenda tuza gusigara na revera hano mu bantu batangizanyije kugeza uyu munsi dusigarana muri komite pastorale turi batatu ndamushimira imana yo mu ijuru izamugirire neza nakomeje kubitekereza hejo sinzumva ukuntu ahagenda simbona icyerekezo ariko imana yashinze umurimo hano iragifite kandi nawe ntabwo agiye kure turacyari kumwe ndabizi neza yuko tuzakomeza gukorana hafi ndetse hato na hato kubwo umurimo w'Imana muri uko gukorana hafi na hafi nta bibazo byinshi tugeze tugirana ntabyo kuko yabivuze wenda nicyobaho ni nka kwa kundi hajya ni Baramu indogobe yabwiye ngo se kurankubita hari ubundi wigeze wumva cyangwa se nigeze nanga kugutwara hari iki indogobe yari yabonye
ashobore kuba wenda muco yantegetse gukora singikore nguko bishaka ashobore kuba hari ikintu narimo mbona imbere kandi twabiganiriyeho amubwira ngo se hari ubundi wigeze ubona ngutatira nawe ndabizi yatureze nk'abana aratwihanganira soza mu nkingi zimwe ziza zituma abantu babana neza hari abantu bagira amakara mu muntu kizabo yo gukorije pike rouge iwa kumva ngo mu mikoranire y'abandi agiye kuzuza suzuma amakosa abandi bakora kubwire nimbugiye gukorana n'abantu ukumva ko wewe ugiye gufata bike rouge kugira ngo uzoze ukoreje fote z'abandi ntabwo muzobana inkingi zituma abantu babana neza mbere yo kubana n'abandi uzumenya ngo nawe uri umunyamakosa wicara utekereze wumve ko amakosa mugenzi wawe yokora nawe ushobora kuba wayakora icyo gihe iyo ibintu bibaye muza mwicara mukaganira hanyuma ikibazo cyari hagati aho kikaza gukemuka ariko nubwo mvuze iryo jambo mu by'ukuri nta na kimwe kigeze kiba kidasanzwe ikindi jewe nari narahize nsezerana n'umutima wanjye uzakomeza gukorana na Bishop kamushyigikira mu murimo w'Imana aba abo tubana hano abanyetorero nigeze no kubivuga bazavuga ngo ikiri ku mutima ngo nicyo gisesekara ku muntu nigeze kubivuga hano turi mu giterane cya Get of Praise nari mpagaze hano ndavuga ngo njewe n'umuryango wanje tuzoshyigikira Bishop kandi naratangaye satani zayumva amagambo akomeye tuvuze yarangiza ikayagerageza ikagerageza rya jambo wavuze ikarikurikira kugira ngo irebe ko warivuze uri kwe ku mutima nari narasezeranye n'umutima wanjye ndavuga ngo Mana sinzoterana na Bishop muri uyu murimo w'Imana Imana ya Israheli ishimwe ihimbazwe ko Bishop agiye hanze tukirimo dukorana kandi dukorana neza ambere umubyeyi nanje mubera umwana twarakoranye hafi ndi sekretere w'itorero ndetse na ubwiwe partikiriye tukicara tukaganira ku murimo w'Imana ndamushimira Imana yo mu ijuru nimwe umugisha ndashimira madamu we ndashimira famiye yiwe ko bamubaye hafi bakamubera inkomezi bakamubera inkingi musezeranya gukomeza gukorana nawe ntabwo duhagaritse umurimo w'Imana urakomeje tuzakora byinshi haracyari ibintu byinshi biri imbere yacu gukora shimira Revera turi kumwe uyu munsi n'abandi bayobozi bagenzi biwe b'abapastori ndabasezeranya ko tuzokorana neza kuko twakoranye na Bishop mu nama zose no mu bindi byose tuzogenda duhura nabyo tuzogenda tubyihanganira kuko bikwiye ndashimira abakristu nubwo navuze gutyo hari abandi bagabo b'itorero twagiye tubana twagiye dufatikanya mu gihe habaga ibibazo runaka ntabwo twabasiga inyuma uko mwamumva mvuga ngo njewe hari shene n'abakristu bose twagiye dukorana umurimo w'Imana mu by'ukuri uyu mwanya ni mutoya ntabwo dushobora kuba twavuga ibintu byose ariko ndashimira Imana yabikoze ndashimira Revera ndashimira komite ndashimira abakristu bose Imana yo mu ijuru ikomeze ibagirire neza soza nifuriza umuryango wa Bishop urugendo rwiza ndetse bazanahirwe tuzakomeza tuvugane kandi tuzakomeza dukorane umurimo w'Imana reka nsabe amateraniro twese dukomere Bishop amashi kubwizo responsabilite nuko gukora akora umurimo w'Imana abihagazeho nk'umuntu wahamagaywe Imana ishimwe arakoze cyane coordinator ndabaruta avuza amagambo menshi kandi meza n'impamvu imwe yatumye njewe ngira ngo abanze nuko andusha kurondogora ntabwo novuga amagambo menshi cyane kandi byabaye byiza ko muri amwe nari nateguye kuvuga yayavuze biratuma rero ntari buyasubiremo ariko kandi ico wenda tugenda dusubiramo n'ubundi ni Bishop
ni usanga hari refre yuyu munsi wa none reka nsabe abakristo bose ba hope bateraniye mu ga supermarket hari haruguru muve hasi gusa abakristo bateraniye hari ya mu ga kanisa mu ga supermarket niho twafunguriye itore ngiye rero kuvuga mu izina ryanyu wiyicarira Imana ibaho umugisha aba bantu nibo twatangizanyije hariya rero reka mbanze mbashimire ko Imana yakomereje umuhamagaro wacu muri hope Imana ntiyemera ko tuza gukomereza imihamagaro yacu ahandi tukaba tugeje uno munota turi gushimira umubyeyi wacu Bishop kuba yaraturangaje imbere kuva icyo gihe abampagurukije bazi ibintu aha hantu habaye ibintu bimwe n'ibindi ariko hamwe n'Imana yacu tuza dusenga Imana iradushoboza Imana iradufasha tukaba tugeje uno munsi dushima kugira neza kw'Imana rero turashimira Bishop kumukingi munini yafashe muri ritore ndabaruta yabivuze kandi yabisobanuye neza kuva twatangira kugeza none tamusi numwe nyiri kibanza ara komproninga ngo twarengeje umunsu umwe apana iminsi ibiri umunsu umwe kandi uruhare runini ari Bishop uba wabikoze rero mushumba turagushimiye mu izina ry'itorero ngo Imana yo mu ijuru igwe umugisha dushimira nanone nanje nongera gushimira na mwene data ndabaruta mu miraba myinshi yagiye ica hano twagiye twicarana ndabaruta twavugana ngo ese imihamagaro ko yabaye myinshi hano turakora iki tukavuga ngo umuhamagaro wacu tuzokomereza hano ndetse na mwene data mufunga utari hano turamushimiye aho ari ari kubyumva ibi byuma arabikurikirana turamushimi kuko nawe atadutengushe ngo akomereze umuhamagaro w'iwahanda rero icyo nsorejeho n'ubusabe bw'abayobozi bw'abapastori bakoranaga na Bishop turabizi ko mwakoranaga umurimo w'Imana neza kandi mwamugiraga inama mu buryo bwose turasaba kugira ngo iriya nama mwamugiraga kugira ngo akomeze umurimo w'Imana n'ubundi natwe muzatwegere nk'abari umuna banyu nk'abana banyu kugira ngo dukomeze dufatikanye umurimo w'Imana ndabizi ko Bishop asize abagabo aba bahagaze hano abagabo aba bicaye aha n'abagabo batokwemera ko itorero rihungabana turi abagabo bo guhagarara mu itorero rikaba itorero ryiza kandi akarusho twabikoraga wenda dusa n'abafite amaboko atari manini cyane ariko kuri uyu munsi wa none dushima Imana kuko yakiriye Bishop inzira kandi tukaba twungutse andi maboko mu itorero reka dukomere Imana amashi kuri icyo kintu yahoraga bivuga hano akavuga ngo ese ngo ninde muntu ushaka ko ngo yoje hanze ngo amusengere ngo hanyuma ngo azokore ibintu jewe ndi mu bantu bazaga bamusengera kandi nanje ngira icyifuzo cyo kuja hanze ariko ndi mu bantu bazaga bamusengera kugira ngo Imana izomukire inzira rero kuba dushubijwe gusa hamwe hari igihe
iyo umuntu agiye gutandukana n'undi hamwe bizabimera nabi tukababara kandi twari dukwiriye kwishima buri gihe separation cyangwa se gutandukana ari igihe bizaba umuntu akagira akantu ku mutima ariko mu yandi magambo tubyishimiye kuko twungutse andi maboko yitore rero dusoza hari gift ntoya twamuteguriye nk'ubuyobozi kugira ngo azakomeza yibuke abayobozi asize mu itore reka rero tuze kumusaba atambuke imbere ndetse atambukane na mama bishop kugira ngo tuze kubashikiriza iyo mpano karibu bishop iyi ni impano aba bayobozi baraha bagufungiye titurinda tuyifungura irafunguye iragaragara akanako kuyirinda gusa imvura murakoze rero imana ibaho umugisha turi kumwe kandi tubifurije isafari nziza tuzokomezanya umurimo w'imana barakoze cyane aba bose bafite ama gift bari butange kandi bafite abo bayoboye ko ndabura kundi bari buze gutambuka ku bw'ifoto reka tangizanye na Penuele bashima kubera ko hari abantu benshi aba bantu bose bahari barifuza kuvuga hari n'abatanga ama gift abantu bagenda bara bafata iminota mikeya rwose itarenze itatu nanone twavuga ngo tubirangize reka abaririmbyi bose ba Penuel bari hano hafi muze kwigira hano kugira tufatikanye gushima Imana dutanga n'impano yacu turahama yiga Penuel yonyine abandi baratanga ama gift kubera kuko ari bo benshi abandi ndabona Penuel diakoni irimwo abandi baraza batange kubera kuko hari abashitsi benshi bari ahangaha kandi murabona amasaha yagiye yesu ashimwe natwe twifujije gushima Imana uyu munsi kubera ko Imana yakiriye umuryango wa Bishop inzira ikabaha viza bakaba bavuye muri buno butayu Imana yo mu ijuru ishimwe kandi ihabwe icyubahiro amen duhagaze hano turi korari ya Penuel twese uwo noho ijambo ndabizi ko yovuga ariko kubwo gucuguza uburyo umwete reka tuvuge nitumara tujye guheza abandi umwanya turashima Imana kuko Imana yakiriye Bishop nk'uko twabivuze inzira bakaba bagiye murabizi kuko twese turi hano ari mu nzira rero iyi Imana iciriye umwe inzira ndabizi ko abantu bose mu mitima umuntu wese adashima Imana kubera kuko umwe wacu nicyo cyatuzanye hano rero turashima Imana kuko Imana yakiriye inzira rero twaririmbanaga na mama Bishop kwaza tubisengera ariko nyine amarangamutima y'abantu uyu munsi twebwe ni nk'aho twiriwe tuhaturira kandi tutababaye amarangamutima y'ibyishimo kuko tugiye gutandukana murabizi kuko buri gihe umuntu agiye gutandukana n'undi ntabwo biza bimera neza kandi ari byiza uyu mubyeyi twatangiranye umurimo w'imana turakorana ari umubyeyi wacu utuzara mu mubiri ndetse no mu mwuka ariko aducira bugufi ntabwo twahagara hano kuri mazabahu ngo tubeshe yari umuyobozi umwe twakoranaga nje ndi mama president yari umujyanama kandi ari mama bishop ntabwo twigeze twicara n'umunsi n'umwe ngo tugire ijambo tuvuge kuri mama bishop ngo yatunaniye ahubwo ikibazo cyose twagiraga yatugiraga inama akatubwira ngo tubigenze gutya turashima Imana turi kumwe n'abayobozi hafi bacu hano bakuru nta raporo mbi turabahereza
kubijanye n'abantu baririnzi ariko impamvu nyamunene uyu muvyeyi yacaga bugufi kandi atuyoboye mu itorero akemera tukamuyobora aturuta ariko akemera akaducira bugufi kandi akatugira inama rero muvyeyi byo watwigishije twarabyumvishije tunashima Imana cyane kuko ari wowe ugiye mbere turabizi kuko nugeririya uzatuvuganire uzatuvuge neza kandi ntukatwibagirwe turashima Imana cyane rero mu jamake hari impano twamuteguriye kandi tuzi ko tuzokorana babivuze twakoranaga hano turi mu bukene ariko tuzi ko iwe ubuzima bwiwe ubaye nk'ubuhindukaho atazibaga ibintu akora rero mu jamake muze tumuhereza impano nikindi gitoya twakugene ariko ibyinshi biri mu mitima yacu kandi urabizi rero muze mwese tumuhereza impano murakoze Imana ibaho umugisha abandi baraza gutanga gift bw'impamvu z'abashitsi benshi dufite nabo bafite umwanya wo kuvuga barakoze cyane reka get umwanya gete yatambuka reka famiye ndabaruta bafite gift bari buzeze umuryango wa bishop famiye ndabaruta geti baba batambuka kugira ngo baje gutanga gift barakoze cyane reka geti batange gift yabo geti Sora Eka famiye James batambuke mpape nao batange gift yabo famiye James hariho na gift ya Bera ari buheze Bora na Solange rakoze cyane Bella afite gift aheza Solange na Bora Diakoni afite gift aheza Bishop Yangwa Bishop Diakoni Barakoze Bella Gidi afite Reka Sunday School iheze Solange gift wa wahaye Sunday School
Arakoze reka gidiye ngo baheze Solange gift na Bora natambuke. Abayumbe bafite gift ya baheze umuryango wa Bishop. Hari umupapa uvuye Gidurai Mukamyi, famiye Mukamyi, naza atange gift yiwe turangiza tuje guheza amagambo y'abandi bakurikira. Yandi magift turatanga nyuma y'amagambo ya ba Bishop bombi. Mukamyi, arakoze cyane. Reka twumve umuyobozi wa Evangelical Family. Evangelical Family, yeah, murakoze cyane. Hallelujah. Hallelujah. Andu kera rinje mu mwuka w'imvano n'izindi gahunda ariko reka duhe Imana icyubahiro. Hallelujah. Bwana sifiwe. Turanezerewe cyane kuba hano uyu munsi. Ntituza gutwara umwanya munini ariko turavuga twembi amagambo ahinye. Reka sabe umushumba ari ubanza kuvuga, naje ndaza kuvuga irindi rindi. Nakoze dufite amagambo menshi yo kuvuga. Mbere no kubasaba imbabazi ko twaje dukererewe. Mpamvu si kindi ni ikiriyo muzi twese dusangiye dufite, kandi hari amateraniro ariya twagombaga kubamo n'ubundi tuyasize akirimo kugira ngo tuze kubona uno mwanya wo kuba hano. Iyo niyo mpamvu yatumye tuza dukererewe. Mu magambo rero atari menshi, dushimiye Imana ko Bishop w'uru rusengero Imana imugiriye neza, ikaba ikinguye inzira aba agiye kuza mu wundi mugabane. Ni ikintu cyiza kuko twese abari hano babyifuza. Iyo umuntu rero abigezeho byo kuri ni ugushima Imana. Butayu bari burebure, inzira ibamo ibintu byinshi kandi bitandukanye, ariko hamwe n'ibyo bashima Imana ko uyu munsi mugeze kuri ino ntambwe yo kuva hano mukerekeza muri uriya mugabane. Nanone kongera gushimira itorero muri rusange ryakomeje buri umwungeri nta mbaraga nyinshi agira. Imbaraga ni abakristo. Abakristo iyo musinziriye tumusabira umwungeri
kimumwe hafi kimumwitegereze muba mwataye muba mwananiwe kumenya igikwiriye kuko umwungeri ni umuntu ufite nyine umutwaro uremereye ukeneye buri mwanya wo kumva abantu bamubwira ngo komera shikama humura turi kumwe turagusengera amaso yacu arakureba iryo gusa riraza rikamufasha bigatuma mu gihe cyo gusenga nawe asengera intama abyumva akumva ko arasengera intama ziri ko zihumeka ni byiza rero mwagize neza nk'itorero kugeza kuri iyi ntambwe mugezeho nubwo nyine agiye kubasigira icyuho kiwe kitobura nubwo hari abandi bashumba kandi bazakomeza umurimo kandi namwe muzawukomeza ariko icyuho kiwe ntabwo cyabura icyo cyo ntitwakirengagiza ariko turabizi hamwe n'Imana bizagenda bikunda nahagiye n'ubundi ntari kure yanyu rero tumusabe ko ahagiye azakomeza abe umwungeri w'itorero abahano mushigikira abantu bari mu kugera hariya si habi pe akama kampuni kama imubwira ngo sasa natwe twari tugukumbuye banza winjira twarabimenye amakuru hari abantu hariya uwo kwita pasite akamufata ibeshi akayigukubita mu mutwe kubera iki kuko iminsi yiwe yamaze kuyisetinga mu bindi bintu rero umushumba z'ukuri ntukibagirwe intama wasize turinda kubikubwira no kubikwingingira ariko kwibagirwa ntaguhemuka kuruta uko nguko aba nubwo utaba uzabona amafaranga yo kubakwiza ariko mwaramutse muraho mwiriwe mumeze gute bizabafasha siko kuri rero muzakomeze n'ubundi mukomeze izo nshingano kandi mukomeze uwo mutwaro n'uwo muhamagaro habe n'iriya nubwo mutofungura andi makanisa iri rirahagije nimubona iri ngiri mukomeje kuri sukuma bizaba ari byiza n'ubundi inama zanyu zirakenewe ibitekerezo byanyu bizaba bikenewe hano kandi bizakomeza bifasha abantu ikindi nanone mugenzi wanjye ugenda araza kukivuga mu rwego rw'impuzamatorero ni ukubabwira yuko atari bo bonyine n'abandi muzakomeza mutekereze abo mwasize inyuma ndizera neza yuko Imana ibajanye hari ibindi byiza kandi bikomeye igiye kuzabakoresha reka rero ndeke kwivimba amagambo nsubize umuyobozi wacu uza kuvuga ijambo rya nyuma ariko by'ukuri turarekonesa ibihe twabanyemo inama twagiranye urugendo twakoranye n'ubundi tugifatikanije kandi tuzakomeza gufatanya ndizera ko Imana izagenda idushoboza aba bagabo basigaye hano muzatubere abana beza kuko n'ubundi byari bimeze bizatunezeza kandi bizakomeza kudufasha murakoze cyane reka wacu aze gukomerezaho muzibuke ko turi ino natwe arakoze cyane amagambo yose tuvuga uyu munsi arasa arimo gushima Imana kuzi Imana yakoze kandi twese twishimiye nubwo mwagiye mubigarukaho gutandukana iteka
tikuryoha tigusa neza ariko kandi biba binakenewe rero bishop twarakoranye imyaka myinshi uretse no gukorana muri alliance twaranakoranye no muri komite muri komite twakoranaga kandi agiye manda ya kirangi kuwa kabiri dufite inama y'abashumba bose kandi ndasaba ko abashumba bose bazohaboneka tawuze userukira undi mwese muzahaboneke hanyuma tuje gushyiraho ubundi buyobozi busha twebwe tuzosigara turajanama kuko ubundi iyo umuntu akoze imyaka ingahe twari dukoze hafi imyaka itatu kandi twakoze ibishoboka burya ikiza kigora ikintu kigoye ni ugutangira ariko iyo ikintu kimaze kugira amategeko kimaze kubaho undi wese yabona ko akomereza akurya Paulo yavuze ngo yabashiriyeho urufatiro kumwubakisha mukuru undi wese yakubakaho rero ni nacyo dushimira cyane Bishop hano muzi ukuri yarakoze baze bavuga ngo aho umugabo yaciye kiza kigaragaza ahaciye umugabo azahasiga trace uwogera hano agasanga izi nyubako uwogera hano agasanga aya makaro ntabwo ahandi habaga amakaro twigeze kuza twataramira hari ivu hadasaka hano ndi twaje hasakaye uwogera hano agasanga ibi byose byakorewe hano yo mvuga ngo hano haciye umugabo kintu cyo kiza kigaragaza aho umugabo yakandagiye ahaciye umugabo nuko asiga trace ubu nyine nubwo hova nubwo homanuka amazi n'ibindi bikakora gufata iri njanja rimwe mukarikuraho mugashyiraho irindi ntibisa no kuzamura inzuma ntabwo bisa rwose ibyo mwakoze ni binini kandi umuntu wese yabashimira babigarutseho koordinateri yabivuze mu by'ukuri kiza kigaragaza responsabilite nuko umuntu ashobora kwigomwa kuko byari byoroshye yuko amafaranga yari kandi mwayatanze ariko responsabilite ni ukwigomwa ibyawe warangiza ukubaka ibifitiye rubanda akamaro ukubaka ibintu biri public umuntu wese ashobora kuzisangamo habe n'ubwo uyu munsi mwese mwotega indege mukagenda umunyagihugu uzasigara hano agasanga iyi nyubako azavuga ngo hano haciye abagabo haleluya hanyuma rero tukaba tubushimiye cyane bazavuga ngo nubona umugabo ukomeye uzomenye ko inyuma ye hariho umugore ukomeye abagore bacu barakoze muzamushimira abagore bacu muzamubashimira ni ibihume byahumiye isi iyo ikanisa rigitangira umugore wa pasiteri bizwi n'abato azaba hoteli akaba resitora ni ukuvuga ngo muba mutaragira ibigega byo gucumbikira abashyitsi ikanisa riza rija kugera kuri uru rwego abakurikisa ari abagore b'abapasiteri azazana abashyitsi badateganije kugira ngo ikanisa ryiyubake ntimwagaze mubona hano muri hopu kugira ngo iri kanisa rigeraho ryageze mwakiriye abashyitsi mutomenye umubare habe nubwo mwazana karikiratirise ntimwubamenye kandi barya bose barariye abenshi barabi bugande n'i Rwanda batashye bavuye mu gitaramo bararaye uzamubwira ngo baraye bariye habe nubwo mwutanga ituro ryo kubaherekeza bazagira aho barara bakagira naho banywa icyayi mu gitondo bakazobona kubasezerera abadamu turi muzamubashimira cyane buriya ngo inkike y'inkoko bazavuga ngo kaza kamenywa n'inkike yatoreyemo aba baza amakuru menshi rero tukaba tuboneyeho umwanya wo kubashimira mwese umuryango wa Bishop ndetse n'abana be abana rwose b'abapasiteri nabo gushimirwa cyane kenshi baze bimuka ku bitanda bidateganyije barara muri salo kandi nabo bafite uburyo buryama hariho abana batazi ayo makuru yo kwimuka hari inzu zitabizi rero turabashimiye namwe cyane ayo makuru ni manini cyane muri twe turayazi hanyuma dusoza twongere tubabwire ngo
uhereye ku bashumba ba hano basigaye uzokorane nk'uko twakoranye n'abandi turabagabo bogishwa inama muzotugisha inama tuzozibagira uko dushoboye kandi inama tuzokora nuko dusanzwe dukorana n'iyi nama tuzobabwira amakuru yose y'imikoranire yacu twese kandi kugeza ubu nziko mumaze kuja ku mbuga z'abashumba n'aba responsable ndabizi neza ko amakuru yose muyafite asigaye mukomereze aho ngaho mushumba bayavuze simbisubiramo cyane muza mu telefone abantu ibivunanye cyane nange ntekereza ko ntunanirwa guhamagara abapasiteri tuhamagara abantu bose ariko uzibura katwohereza na audio na message katubwira amakuru hari umupasiteri uba muri Australia niwe uzi ukunda kumbwira ngo ntampe ifaranga ngo ariko arambwira amakuru makuru ya Australia ndayazi cyane mu bantu bazi amakuru ya Australia nicyo gihugu ngiramo amakuru menshi yarambwiye ngo ndazuza mpe ifaranga ngo ariko amakuru azamambwira n'imishahara bazabahemba akambwira uko ibintu byose akabimbwira akaruba akambwira ngo reka ngubwire n'umugore ngo buryo azaje ifaranga ariko nyine ntazimbe rero muzatwibuke muza muturamutsa mutuganirize mudukomeze muri iyi nzira hanyuma impano yacu kubera nyine izi mpamvu z'ibiriyo ntabwo twareka kubagenera impano mu by'ukuri mwarakoze kandi byarashimwe ibyo mwakoze impano yacu tuzabibageza hejuru uyu munsi njyewe nasengeye Gidurayi mu gitondo muri Lise uyu mugabo nawe yazabwiriza hariya mu Kiriyo ni ukuvuga ngo n'abandi bapasiteri twari kuza turi benshi bamwe turabasize kugira ngo twese tugabane amatashi ariko impano yacu ejo izabageraho asigaye nituja no gusoza turaza kubasengera basabire kugira ngo Imana izakomeze umuhamagaro wanyu Imana izabagire neza natwe tuzaba dusigaranye n'aba ngaba muza muduheza amaturo kugira ngo bigende neza reka ni gato gusa mushumba abanyabubembebaza bihuta kuri yari agiye kera icyo nari ngiye kuvuga hari ifoto nabonye mwahaye bishop umuryango wiwe ya foto mugende muyireke mwasize mukecuru muje muri cyber aho mwayikoresheje mushireho foto ya mukecuru ije hariya hantu n'ejo undi mupasiteri cyangwa undi mukristu uzaza kugenda mukamugenera ifoto kikaburemo umugabo we cyabura umugore ni isuku kandi ntabyo yakoze iwatakoze urakoze cyane